Bakundwa, ndabasuhuje nanone, amahoro y'Imana abane namwe. Reka dushime Imana ku bw'aya mahirwe iduhaye, aho n'ubundi tugiye gukomereza hamwe tureba icyigisho cya 24 kitubwira ibyerekeye ibyo kunywa, aho turi ku mugabane wacyo wa kane, umugabane utubwira ibigendanye na vino zisembuye. Uyu munsi rero tugiye kureba ingingo ivuga ngo microscope. Microscope ni iki umuhanuzi ashaka kuvuga kuri iyi ngingo ngo muri microscope? Ni mu gitabo Inama ku mirire n'ibyo kurya, akagingo ka 756. Abantu batwawe n'irari ry'ibikaburamubiri ntibagomba na gato kureba cyangwa kujya ahantu hari vino, byeri cyangwa vino isharira, kuko byakomeza kubabera igishuko. Hariho benshi bakomeza kubona ko vino isharira atari ikinyobwa kibi, bakumva kukinywa nta kibazo. Nyamara ububi bwayo ntibutinda kwigaragaza igihe yatangiye gushya. Uburyohe bwayo bukarishye butangira kunezeza bamwe. Uyinywa kandi ntashobora kwemera ko ari mbi cyangwa yahiye. Ubuzima kandi bushyirwa mu kaga igihe abantu bakoresha ibinyobwa bavuga ko byoroheje kandi biryohereye, bikorwa mu buryo busanzwe. Iyaba abantu bashoboraga kurebera muri microscope ibyo binyobwa bagura, bake cyane nibo bakifuza kubinywa. Kenshi ababikora ntibita ku mbuto zizanwa ku masoko ibyo binyobwa byengwamo, kuko usanga kenshi izo mbuto zaraboze cyangwa zaraguye inyo. Abadatekereza ko ibyo binyobwa ari uburozi ngo babone ko izo mbuto zakoreshwa mu bundi buryo, banywa umutobe wazo bakumva baryoheye. Nyamara microscope yerekana ko n'igihe bivanywe mu rwengero mbere y'uko bitangira gushya, ibyo binyobwa bigaragara nk'aho ari byiza, biba bihumanye ku buryo bidakwiriye kunyobwa. Vino y'umushari, byeri n'ibindi binyobwa bimeze nkabyo bifite uburozi kimwe nk'ibinyobwa bikaze kuri alcohol. Ababinywa bibatera kurarikira kunywa inzoga zikomeye, bityo ingeso yo kunywa inzoga zikaze kuri alcohol igatangira ityo. Kunywa buhoro buhoro ibinyobwa nk'ibyo ni ishuri ritegurira abantu kuba abasinzi babigize umwuga. Imbaraga z'ibyo binyobwa zikora bucece, ku buryo ababinywa bibajyana mu nzira y'ubusinzi na mbere y'uko babona akaga kabarindiriye. Nimureke dusoreze aha, ejo tuzatangira umugabane wa 5 wa kino gice cya 24. Ariko birakwiriye ko twirinda. Imana ibahe umugisha. Dukomeje kubifuriza umunsi mwiza, kandi kuko ari kuwa nyuma, reka tubifurize n'imyiteguro myiza y'isabato. Amen.